mwese mudukurikiye kuri televiziyo Rwanda mbahaye ikaze ku makuru mu Kinyarwanda murabibona ndi kumwe na mugenzi wanjye Fideliza Imbuto ngiye ndibona abantire cyo tujye kubagezaho aya makuru mu Kinyarwanda reka dutangire aya makuru tubwira ko abaturage basaba inzego zibishinzwe gukurikirana bya hafi ndetse no guhana habiba amafaranga ari ku matelefoni no ku mabanki y'abantu bakoresheje ikoranabuhanga urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rukaba ruvuga ko hari abamaze gutabwa muri yombi ariko hamaze ngo kwibwa agera kuri miliyari eshatu nkuko miliyari ebyiri nkuko RIB ibivuga mu minsi itambutse mugenzi wacu Jean Claude Mutuyezo ari kumwe na Byron Ndayambaje baratubwira ibindi ubujura bw'amafaranga abitswe kuri mobile money cyangwa ku mabanki muri iyi minsi uri ku rwego rwo hejuru dore umwe uherutse gukorerwa ubujura bagafata SMS zakoreshejwe boheza amafaranga hanyuma bakayikoherereza bakakubwira ko hari amafaranga yobereye kuri telefone yabo hanyuma nawe wareba iyo SMS ubonye ko kugasanga nta mafaranga bohereje ariko ari SMS beditinze ubwo nawe wahubuka ukaba ubasendinge amafaranga iyo yafiteho itu yaba 50,000 urumva amafaranga nawe ifite nahise nyabura mbahamagaye banga kumfata hari benshi bitabayeho ariko bafite ubuhamya bwabo bazi bibwa amafaranga cyane cyane abitse kuri mobile money iki ngo ni ikibazo gikomereye abantu muri iyi minsi gikwiriye gukurikiranwa n'inzego zibishinzwe Muri no minsi hari abakazi benshi babeshya bagakoresha ikoranabuhanga gusa ahubwo turashishikariza Leta y'u Rwanda n'ubuyobozi bwayo kugira ngo badufashe bite kuri icyo kintu kuko abantu benshi barimo bararira gusa nyine ibyo bintu biri mu bantu benshi muri mobile money ariko inzego zibishinzwe zigerageze zidufashe zidukiza abo bantu umuntu arakubwira ngo nakohereje amafaranga kuri telefone ngo yareba ngo yansubize No, ukananirwa kuno kureba kuri balance ngo ure ko amafaranga ariho. Uja muhereza gute utaranareba kuri balance kwahari. Nugushira mu imbaraga aba bantu bakabashakisha ingufu bakabafata bakabafunga kuko iryo tegeko rifunga ibisambo batubuzirira hari. Ama nimero akoresha bazwi. Umuntu akubwa ati jewe mushira amafaranga ni kanaka. Iyo nimero urumve mu baruyeho. Imari itangwa n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB igaragaza ko muri 2019 hatanzwe ibirego 28 by'ubujurugamo amafaranga abitswe ku ikoranabuhanga aho hibwe miliyoni 200 z'amanyarwanda n'1,900,000 by'amadolari muri 2020 hatanzwe ibirego 368 hibwa miliyari y'amanyarwanda n'1,800,000 by'amadolari naho muri 2021 hakiriwe ibirego 454 aho hibwe miliyoni 400 z'amanyarwanda n'1,408,000 by'amadolari guverineri wungirije wa banki nkuru y'u Rwanda Soraya Hakuziyaremye avuga ko abantu bakwiye kugira amakenga no kwita ku mutekano w'amafaranga yabo nubwo ngo hashyizweho uburyo bukaze bwo gucunga amafaranga abitswe ikoranabuhanga ture bihurize hamwe amakuru ku buryo hari ikibazo kibaye tubona ko harimo ubujura mu ikoranabuhanga no kureba ko izo systems nta kintu cyaba nta muntu wabushaka kuzinjiramo ku buryo butari bwo no kwiba duhita tubimenya nka banki nkuru y'u Rwanda iyo system yitwa security operation center SOC twashyizeho icya kabiri ni ugukomeza kwigisha abantu uko birinda ko umuntu yaba yakoresha umubare wabo w'ibanga pin hari n'ibindi tubona abantu babateka mutwe bahamagara abantu aho ngaho dukorana n'ibyo bigo bishinzwe imari ku buryo umuntu uri murahamagara abantu avuga ati nkorera mu kigo runaka ibyo nabo bamenyesha abakiriya babo ko iyo message cyangwa se iyo makuru atarimo barimo kuyatanga icyanyuma nuko dufite aho duhurira n'ibigo byose bitanga serivisi z'imari cyane cyane bifite serivisi zo kwishyurana mu byo twita fraud forum tukareba ubwo bujura buhari ese turaburwanya gute ese uko tugomba gukomeza no kuburira abakoresha serivisi z'imari u Rwanda rushishikariza abantu kubika amafaranga yifashishwe ikoranabuhanga kugira ngo babashe no koroherwa no kwishyura serivisi zitandukanye uburyo bisaba ko bugomba kuba bwizewe mu micungire y'amafaranga cyane ko buri mwaka ihugu bya Afrika bihomba miliyari zisaganye z'amadolari angana n'10% by'umusaruro mbumbe wabyo nkuko ikigo Kaspersky kibitangaza Jean Claude Mutuyezu I Kigali
Urakoze cyane Jean Claude Mutuyezu. Naho mu ntara y'Amajyepfo hari abagenda bagaragaza ko bata imiti hirya no hino iba yarasigaye mu ngo bakayivanga n'ibishingwe ubwo igihe ijya no mu mirima, ibintu ngo bishobora kwangiza ikirere. Cyakora muri ntara hari ibimateri bifite imashini zabugenewe zifashwa mu gutwika ibikoresho byo kwa muganga kugira ngo hadakomeza kwangizwa ikirere. Reka ibindi kuri no nkuru tubibaze mugenzi wacu Consulate Kamagaju n'ingamba zafashwe kugira ngo iyi miti iba yarasigaye mungo z'abaturage idakomeza guhumanya ikirere. Mu rugo kwa Mbarubukeye Judite utuye mu murenge wa Busasamana mu karere ka Nyanza, nk'umubyeyi ufite umwana muto mu rugo uhasanga imwe mu miti abitse yasigaye kuyo yahaga umwana we wari ufite ikibazo cyo kuruka. Uyu mubyeyi kimwe n'umuturanyi we Gasana François bagaragaza ko imiti sigara mu rugo umwe wese ngo abafite aho ahitamo kuyijugunya. Iyo nyishigaje ita muri toilette. Ariko ubwo bitabujije ko hari abo batafite ubumenyi wenda bakayitaho hose nko mu ngarani cyangwa mu mirima, kandi icyo gihe bari ikosa ari nk'igihe nk'umwana yifata cyangwa n'umuntu ufite nk'urwego bwo mu mutwe akaba yabikoresha ibidakwiye bigatuma yamugwa nabi. Urangije ngarani tushyira mu ngarani aho aba hatagira abongera kuba bafata wa muti bakaba bawo. Imiti nk'iyi isigara mu rugo harabayivanga n'imyanda yo mu rugo ku buryo isanga mu bimoteri hirya no hino. Ku bimoteri byo mu Majyepfo ahamaze kugezwa imashini zabugenewe zitwika ibikoresho byo kwa muganga ndetse n'imiti yarengeje igihe ivanwa hirya no hino mu mafarmasi, imiti nk'iyi ngo bayitwikira hamwe n'ibi byo kwa muganga. Ku imiti yo kwa muganga turayibona mu bishingwe biba byakusanyirijwe mu ngo z'abaturage. Iyo miti rero yije mu bishingwe kwe dushinzwe kuyitunga gutunganya ibishingwe bibora n'ibitabora. Iyo miti tuyivanamo tukayikuramo tukayishyira ahabugenewe ku mashini ikayitwika. Nta kintu byangiriza ikirere ko Rema yavuye hanira dusura aduha ubuzima gatozi bw'uko nta kibazo. Gusa kuri bimwe mu bimoteri ahataragezwa imashini zitwika imiti baracyafite imbogamizi zo kubona aho bajugunya imiti ivanwa mu ngo. Ubwo basuraga ikimoteri cyahuye hagamije kureba uburyo u Rwanda rushyira mu bikorwa amasezerano rwashyizeho umukono yo kurengera ibidukikije, Senateur Adija Ndangiza Murangwa ukuriye komisiyo y'ububanyi n'amahanga ubutwererane n'umutekano kano muri Sena y'u Rwanda yagaragaje ko hakwiye kwigwa neza uburyo imiti sigara mu ngo yajya yegeranywa. Umuntu yataye ibinini byamaze kurenza igihe cyangwa ibindi wenda imiti y'amafu birumvikana ishobora kwivanga mu wa mwanda wundi ugenda kandi bakawubyaza umusaruro mu bindi bigize wenda iyo fumbire. Inama rero umuntu yajya badusobanurire ko hari ibihugu byaho basubiza iyo miti ku mafarmasi bakabaha amafaranga make wenda ariko bituma abantu bagira ubushake bwo kuba iyo miti batayita mu myanda isanzwe ikagira umwihariko w'ukuntu uyo igenzwa ukundi ariko itavanzwe n'imyanda isanzwe. Mu bimoteri byo mu Majyepfo ahamaze kugezwa imashini zitwika ibikoresho byo kwa muganga ndetse n'imiti iba yarengeje igihe ni mu karere ka Ruhango ndetse na Kanyanza. Consolate Kamagaju mu ntara y'Amajyepfo. Reka twerekeze inyamasheke. Abanyonzi b'urubyiruko bakorera mu isoko nyambukiramipaka rya Rugari bafite akanyamuneza nyuma y'uko bakomorewe none kujya batwara abagenzi ndetse n'imizigo kuri iryo soko. Mbere byari byarahagaze kubera ikibazo cy'akavuyo no kutitwara neza bari bafite, ariko ubu ngubu ibyo bibazo byakemutse bakaba rero ngo bafite akanyamuneza. Mugenzi wacu Francine Umutesi yagiye reka tubwire ukuntu abanyonzi babyakiriye. Impamvu nyamukuru yatumye aba banyonzi bakumirwa gukorera mu isoko nyambukiranyamipaka rya Rugari ni umutekano w'imizigo batwazaga barirema biganjemo abanyamahanga. Bamwe muri bo iyo mizigo barayirigisaga bigateza ibibazo bitandukanye. Icyo gihe ubuyobozi bw'akarere ka Nyamasheke bwarabahagaritse bituma babura akazi. Ntabwo twari turi kurya kuko ntabwo twabonaga ku mafaranga. Kuvuga ngo amafaranga twari dusanzwe tubona cyane nk'umuntu uri afite nk'akamina agenda abariza ahabarije akabariza no mu iri soko, ubwo bari baduciye mu isoko amafaranga kamina ntabwo yabonekaga neza kuko turya tuvuye mu isoko
nta kazi twari tukibona ubwo bya bitangiye kuvuga ko bagiye kujya bajya mu muhanda bamwe bagatera kace abandi bakiba ariko kwa ko bagarutse banyonga nyine ubwo kumva ko kazi nisaba gatuma hatawezo mbagamizi zo kwiba nyuma y'ibiganiro bitandukanye ndetse no kugira ibyo bahindura aba banyonzi biganje mu rubyiruko barakomorewe ubarimo gutwara imizigo nkuko byari bisanzwe bakavuga ko hari icyo birimo kongera ku iterambere ryabo nyakine byafashije kubaho mbayeho neza nagenda nandana n'abaturage byagiye bindinda nk'ibintu by'ubujura yandinze ibintu byinshi nagera n'ibindi byinshi bifasha ikibazo nze dufite nukuba imihanda yacu meze nabi dukoresha amagare akagenda kangirika ubu batugire neza badukorera imihanda ikaba myiza akadushyiramo nka kaburembo aba ni muri cooperative tugira gute twona hajemo abantu nabo batari muri cooperative bikarangira icyo babona nk'imbogamizi bari bafite icyo gihe n'ubu bagifite ni bagenzi babo bakora ubunyonzi batari muri cooperative ubuyobozi bw'akarere ka Nyamasheke bwamamaza izi mpungenge buvuga ko bugiye guhagurukira akajagari kari mu makoperative yose meya mupenzi na risise yanagarutse ku muhanda ugana kuri iri soko utagendeka avuga kuri muyizakorwa vuba mwabonye ko abari gukorera muri cooperative biri kugenda neza nabo barabyishimira turakora rero uburyo bwo kongera gushyiramo ingufu kugira ngo abo bakorera mu kajagari nabo bajye muri cooperative birumvikana ko nabo turi bushaka uburyo turakomeza gukora ubukangurambaga kugira ngo bajye muri cooperative ariko tunareba yuko badakomeza kubangamira ziriya cooperative hari imihanda natwe tubona yuko ikeneye ubwihutirwe nuri yurimo kuko numuhanda urabona numuhanda udufasha mu guhahirana ndetse no guhahirana na igihugu cy'amahanga kuburyo nawo uri muri gahunda isoko nyambukiranya mipaka rya rugari riremwa buri wa gatatu n'abanyarwanda ndetse n'abanyekongo akenshi bariguramo amatungo magufi n'amaremare rikorerwamo na cooperative impuriza hamwe y'urubyiruko rw'abanyonzi barenga 180 abamotari basanzwe ndetse n'abakoresha moto za Rifan bose batwaza barirema imizigo bakanabatwara Hansi Mutesi mu karere ka Nyamasheke aho mu karere ka Rutsiro hari amatsinda yibumbiye hamwe ku bantu bagera ku 170 bavuga ko bagiye batangira kwizigamira bahereye ku giceri cy'ijana ibintu byaje kubageza ku iterambere ubu bavuga ngo bafite amaduka akomeye mugenzi wacu Faradi n'itegeka yagiyeyo reka tubwire ukuntu bahereye kuri icyo giceri cy'ijana bakagera aho bubaka amaduka ameze nk'uko tujye kubibona Mukeshimana Chantal wo mu murenge waboneza mu karere ka Rutsiro numwe mu bagize itsinda twivane mu bukene ryiganjemo abagore uyu ahamya ko we na bagenzi be kwizigamira byabazamuye ku giti cye yashinze iduka ariko ngo nabo bahuriye mu itsinda nabo haraho bageze kuvuga ngo twatangije igiceri cy'ijana tukagira igihe tukigabanye tukabona menshi hakaba igihe tukibikije tukakiguriza abandi kikabyara inyungu nabo banera uko batuguriza natwe turunguka ubu nta kibazo dufite mfite abana biga batatu bose muri secondaire umwe ari muri kaminuza ararangiza uno mwaka undi nawe yayitangiye uno mwaka bose mbasha kubishyurira nafashemo ibihumbi ijana ndakora pe ngo nabiremeye ndishyura neza buri kwezi mfite abana ndera 9 mfite n'abana mfasha babakene ndihira amafaranga umwe yarangije university bateye intambwe bava ku kwizigamira igiceri cy'ijana buri cyumweru bigera ku noti y'igihumbi ibi byiciro nabyo bibiyungaho bahuriza hamwe imbaraga kuzamurana biroroha uyu munsi mfite inzu yanjye ntahamo ndetse mfite na moto nkoresha mu kazi kanjye ka buri munsi icyo nabwira abagenzi banjye cyangwa se undi muntu wese ni ukumva ko tugomba kubanza kwizigama Mbese muri make ubuzima bwanjye bwari kure bwari hanze bwari bubi ariko ubu ngubu ndu umugore wagutse mu bitekerezo ndatekereza nkavuga nti nshobora gufata amafaranga 500 ku mwaka akaba yarabyaye 2025 binyuze mu itsinda no kwizigama Izindi nyungu uku gukorera mu matsinda byafashije aba baturage bemeza ko byagabanyije amakimbirane ya hato na hato mu miryango yabo Ntabwo ari ibyo gusa wasangaga amakimbirane ari hejuru ndetse abana batiga ndetse n'ubwisungane mu kwivuza bikaba intambara ariko ubu ngo abanyamuryango bacu babiyambere mu kujyana abanyeshuri mu ishuri uhereye mu mwaka w'2019 aya matsinda amaze kuba 54 ndetse abanyamuryango bariyongeye bagera ku 3000 hagati yabo bamaze kugurizanya arenga miliyoni 30 zimaze guhabwa abanyamuryango 1750 Faraji Nitegeka mu murenge waboneza mu karere ka Rutsiro
Akoze cyane Faraje Niteka. Ariko noneho twerekeze muri Gatsibo, abahinzi b'igihingwa cy'urutoki bo mu karere ka Gatsibo barimo basaba inzego zose zifite aho zihuriye n'ubuhinzi hano mu Rwanda ko zafasha n'igihingwa cy'urutoki kikajya mu bihingwa byishingirwa, kugira ngo ni urutoki nuramuka rurwaye bajye babasha nabo kwishyurwa. Reka ibindi tubaze mugenzi wacu Serafin Uwineza Pamela. Kubahinga iki gihingwa ku buryo bw'intangarugero hamwe n'abandi bagihinga bisanzwe, ngo ni igihingwa bamaze kumenya kwitaho kikabyaraho umusaruro. Tumenya kuruvugurura neza, turuhinga bya kijyambere, hanyuma urutoki rwacu rukaba rumeze neza, twararuvuguruye ari rwiza. Igihingwa cyiza, hanyuma rero gikoze neza, gitanga umusaruro. Ahanini ngo gusaba ko iki gihingwa cyashyirwa mu bwishingizi ni uko urutoki narwo hari ibiza n'indwara birwibasira, ubwishingizi bakaba babubonamo igisubizo. Igitoki gikwiye kugira ubwishingizi. Impamvu ni yo mpamvu ya kirabiranya cyangwa akaza umuyaga utunguranya nk'uwo cyangwa urubura, urya itoki rwakubiswe n'urubura ntabwo rwera ngo rwarutsanzwe rwera. Ubwo rero habayeho ubwishingizi byaba byiza kurushaho. Ikibazo gihari rero, dukunze guhura n'ibiza by'umuyaga biraza bikarushyira hasi, tugahura n'ibihombo, ugasanga abahinzi bacika intege. Kaba twasabaga ubuvugizi ko mwadufasha urutoki narwo rukajya mu bwishingizi nk'ibindi bihingwa, nk'uko nabyo babishyize mu bwishingizi byadufasha. Nk'amafumbire dushyiramo aba yaduhenze, hanyuma iyo umuyaga uje rero urumva tuba tuguye mu bihombo bikabije. Ku ruhande rwa Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi, ngo gahunda yo gusuzuma ko urutoki narwo rwashyirwa mu bwishingizi yaratangiye, nk'uko byemezwa na Eugene Kwibuka ushinzwe itumanaho muri iyi Minisiteri. Gahunda ya Leta y'ubwishingizi bw'ibihingwa n'amatungo ifite amakuru ko urutoki narwo hari ubusabe bw'uko narwo rwajya mu byishingirwa. Baratangiye rero kubisuzuma dufatanyije n'abo bahinga urutoki, dufatanyije n'abatanga ubwishingizi, tukareba ko urutoki narwo mu minsi wenda iri imbere narwo rwaba rwajya nko mu bihingwa bishobora kwishingirwa. Ubwo rero nabyo biragomba kuzasuzumwa kugeza habonetse uburyo wenda byakorwa. Ku bindi bihingwa bisanzwe byishingirwa, umuhinzi yatanga 60% nk'uruhare rwe, naho Leta ikamwishyurira 40% asigaye. Tugarutse mu karere ka Gatsibo, urutoki ruhingwa kuri hegitari 18,678, aho hegitari zisaga 11 muri zo arizo zitanga umusaruro ushimishije, kuko zisarurwaho toni 264 ku mwaka. Serafine Uwineza Pamela, Televiziyo Rwanda, mu karere ka Gatsibo. Berekeze mu Burengerazuba, hari abaturage bo mu Murenge wa Nyamyumba bavuga ko amazi ya ruhurura ya Busoro burushya ashyira ubuzima bwabo mu kaga, none barasaba ubuyobozi gukemura iki kibazo mu maguru mashya kubera ko ngo iyo ruhurura ikomeje kubabangamira. Inkuru irambuye turagezwaho na mugenzi wacu Uwamahoro Jeanne. Ubu nk'ubu ni ikibazo gikomeye cyane, tumeze nk'abantu bari mu giti nk'inyoni. Twizera Imana Ezekiel utuye mu mudugudu wa Gateko, inzu yasatiriwe na ruhurura, abona ubuzima bwe buri mu kaga, ayivamo none bari gusembera. Imvura y'ejo yaraguye igwa mpagaze, ngize amahirwe umuvandimwe umuturanyi arancumbikira, mbona ahantu ndambika umusaya, ariko urabona ko ubuzima bwanjye bundari mu kaga, nta hantu mfiteho kuba. Ni ikibazo uyu mugabo ahuje n'indi miryango 8 yo mu mudugudu wa Bushagi na Gateko mu kagari ka Busoro. Mu myaka 5 ishize ubwo hakorwaga umuhanda burushya Busoro, nibwo ruhurura ishyize ubuzima bw'abaturage mu kaga yakozwe, maze iyoborwamo inzira 15 zatwaraga amazi mu byerekezo bitandukanye, amazi aba menshi ahera ubwo agira ubukana bwo gusenya. Dufite imbogamizi z'iyo mugezi cyane utemba ahangaha, kandi ari Leta yawuyoboyemo araba VUP bari gukoramo. None amazi agiye kunzenyera, wese yarasenyutse yarasimbutse, ingarane yarasimbutse yarasenyutse, none n'inzu yasadutse kabiri. Aba baturage bagaragaza ko bitabaje ubuyobozi bw'umurenge n'akarere igihe kinini, ariko ngo ntacyakozwe. Ubuyobozi twarabutabaje, ndetse meya agera hano inshuro zirenga 3 atusezeranya yuko tugomba kwishyurwa nk'uko abantu bishyuwe. Ibyo nk'ibyo turategereza turabibura. Ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu bukaba bwizeza abaturage ko iki kibazo kirimo gushakirwa umuturambye. Murindwa Prosper ni umuyobozi w'aka karere. Njye ni ugusubira muri wa muhanda tukawukora, kuko n'ubundi wari wateganijwe hariya, ukenewe n'abaturage aribo bawusabye. Hanyuma icya kabiri ni ukureba abaturage, tukarebamo abafite ibibazo bikomeye, iyo dusanze ari n'abantu batishoboye
habaho kubunganira tukareba mu ngengo y'imari ya leta tukabunganira uretse ndeshatu ziri mu manegeka kabije n'izindi sheshatu zirimo kototerwa amazi anyura muri iyo ruhurura yanaciye umuhanda uhuza Rubavu na Rutsiro bikoma mu nkokora imigenderanire n'ubuhahirane hatibagiranye n'ubukerarugendo bwo ku muhanda ukikije inkombe z'ikiyaga cya Kivu Uwamahoro Jeanne mu karere ka Rubavu naho abaturage bo mu karere ka Karongi ngo bagiye guherwaho muri gahunda nshya ya Leta y'u Rwanda yo gufasha imiryango ikennye kwivana mu bukene bakaba bavuga ko rero bishimiye iyo gahunda igiye kubaheraho bakavuga ko nabo mu gihe cy'imyaka ibiri bagomba kuba bavuye muri ubwo bukene biteje imbere kuko mugenzi wacu Afrodis Muhire reka tubwire ibindi Kamire Odeta ku myaka y'62 y'amavuko atunzwe no guca inshuro. Kamire avuga ko ari wo murimo wonyine rukumbi akuraho ibimutunga n'ibindi akenera mu mibereho ye ibintu avuga ko hari amabura kindi kubikora. Nokurya umuntu yahaye. Tewe twakaneje n'uto. Ntago nakubeye. Mu minsi ishize Kamire yamenyeshejwe n'abayobozi bo mu nzego z'ibanze ko ari mu baturage bagiye gufashwa na leta kwivana mu bukene ku byishimo byamwuzuye umutima none ngo si uzarota umunsi wo gutangiza iyo gahunda ugeze niko kandi bimeze ku bandi baturage bazafashwa muri gahunda twagiye kumva kubera abayobozi beza nk'uko umusaza abivuga batoranyamo nahise nishima turavyina turavyina rwose umusaza atayi nimumpinga utundi dufaranga dusigaye ntago nabura kutagura mu nkisambu iyo guhinga mu buzima busanzwe ndakenye ntunzwe no gukora akanyakabyizi nyine nagira icyo mbona nyine nkatunga umuryango nuko bimeze no guca inshuro nyine bisanzwe ndabashije nakora nta kibazo ikintu cyankura mu bukene niyo nabona itungo arishyira mu rugo naryahira naryo ryanzamura ni muri gahunda nshya yo gufasha imiryango ikennye kwivana mu bukene gahunda yemejwe n'inama y'abaminisitiri yo mu gushyinga umwaka ushize umuyobozi mukuru w'ikigega Roda nyina wa Gaga Claudine arasobanura impamvu iyi gahunda nshya itandukanye n'uburyo bwakoreshwaga mbere igamije kugira ngo twihutishe gufasha abaturage kwigira bakikura mu bukene bagatera intambwe twabahaga akazi muri VUP tukabaha amatungo abashoboye kwiga imyuga bakayiga ababona inguzanyo muri VUP Financial Service bakazibona ariko ugasanga bagumye muri icyo cya leta mubyeyi ntibashyireho akabo ngo bumve uruhare rwabo ntibabe koko abafatanyabikorwa bakamera nkaho babaye abagenerwa bikorwa kugera ku iherezo ry'ubuzima bwabo uyu munsi rero turifuza ko uburyo bw'imikorere buhinduka tukereka umuturage icyo tumuzaniye ariko nawe akatwereka uruhare rwe ndetse agasinya imihigo mu karere ka Karongi habaruwe ingo zirenga 900,000 zigiye guherwaho muri gahunda nshya muri uyu mwaka w'ingengo y'imari mu ngo zisaga 336 zikiri mu bukene muri aka karere ni ukuvuga hafi kimwe cya kabiri cy'ingo zose ziri muri Karongi Visi Meya ushinzwe ubukungu Niragire Theophile atangaza ko bikiri gukorwa ari ubukangurambaga mu barebwa n'iyi gahunda bose twamaze kubona urutonde rw'abari abantu bose ndetse igikomeye twamaze kuganira nabo batwereka ibyo bifuza kugira ngo bafashwemo dukomeje ubukangurambaga ku bazadufasha ariko cyane cyane abafatanya ibikorwa batandukanye kugira ngo tujyanemo nitujya gutoranya abo dufasha tujye duhera kuri iyi miryango twatoranije Rodi garagaza ko mu gihugu hose hari ingo zirenga 3,000,000 muri zo ingo zisaga 900,000 zirimo ubukene iyi gahunda nshya igena ko umuturage azajya afashwa imyaka ibiri Afrodis Muhire Televiziyo y'u Rwanda I Karongi Twerekeze ku Nkombo aho kuri icyo kirwa cya Nkombo ni mu karere ka Rusizi hagiye gutangira umushinga uzafasha abaturage baho guhinga igihingwa cy'imyumbati kandi bakagihingwa mu buryo bugezweho kugira ngo bahindure imibereho yabo babashe no kubona ifaranga riturutse mu myumbati ibindi reka tubaze umugenzi wacu Iradukunda Kavutse Rusi Umushinga ugiye gutangira muri uku kwezi kwa mbere uje usanga ubuhinzi ku Nkombo butangiye kubyara umusaruro nyuma yo guca amaterasi y'indinganire no guhabwa ifumbire bituma bigaragara ko bishoboka ko ubutaka bwaho bwakera iki gihingwa cy'imyumbati bitandukanye na mbere aho bayihingaga bari mbarwa bitewe n'uko nta nyungu bakuragamo nta n'umusaruro nagereranya nta n'ikigereranyo kuko nahingaga imyumbati kibera umuhondo
ubwo rero nta musaruro wava mu mbati y'umuhondo. Uyu mushinga abaturage bawitezeho guteza imbere iki gihingwa bakihaza mu biribwa. Ariko buriya twiteze ko iyo tuzahinga tukayeza uko bisa kose bazadufasha kubona isoko. Ariko ntekeza ko ubwo badutekejeho bakaba bashaka kuduha ubufasha ku buhinzi bw'inyumbati buriya tuzihaza mu biribwa kandi tunasaguriza amasoko. Gusa nanone benshi mu batuye kuri iki kirwa ngo haramwe mu makosa bakoraga mu buhinzi bw'inyumbati nko kwicucika kandi bidatanga umusaruro uhagije, ari byo sendika ingabo yiyemeje kuza gufashamo abanyenkombo bikaba byitezweho kuzongera umusaruro w'imyumbati ku buryo ushobora kwikuba inshuro nyinshi. Uyu ni Mbabazi François Savien, umunyamabanga nshingwabikorwa wa sendika ingabo. Ubwo rero kimwe mu byo tuzafatanya harimo kureba uko mwabona imbuto nziza, imbuto zo guhinga zitarwara, imbuto kandi zitanga umusaruro. Harimo no kongera umusaruro ku buso. Aho bishoboka yuko umusaruro ku buso uyu munsi mufite ushobora kwikuba inshuro eshatu, inshuro enye kandi byose bigakunda. Uko twabibonye mu mihingire haracyarimo akabazo, imyumbati iracucitse kandi kuri icucitse buriya nyine ntabwo byatuma yera. Buriya igenda irwanira bya bindi bikeya mwagiye mushyiramo. Iyo mbuto ni nkeya, nayo tukayikoresha nabi, icyo gihe tuzabona umusaruro biragoye. Ibi byose rero najya mbabwire ko mushonje muhishiwe, turifuza gukorana ku buryo umusaruro tuteza imbere. Mu gihe uyu musaruro w'imyumbati waba wiyongereye wakunganira uburobyi butunze benshi batuye kuri iki kirwa, ariko nanone ukanakemura ikibazo cy'uburisho bw'isambaza bukunze gushakirwa hakurya y'amazi. Ku ikubitiro sendika ingabo izahashora asaga miliyoni 30 mu bikorwa byo guteza imbere ubu buhinzi bw'imyumbati. Iracyadukunda Ruth Kavutse ku kirwa cya Nkombo. Arakoze cyane Kavutse Rusi. Rero kuri no nkuru ni naho dusoreje amakuru yacu, ubwo tuze kongera guhura mu kanya ku isaha saa mbiri tuza kubagezaho n'ubundi aza kubagezwaho. Ndibuze kuba ndi kumwe na Fidelisa Imbuto, ntimujye kure ngo naho kuri izo saha.